papa haburi warampemukiye usigira iki cyana we. Tubaye ikaze mu kiganiro. Tugiye gukurikirana aba bahungu n'abamama bari bamaze iminsi tutababona, ariko ubwo baraza kubabwira abanyarwanda impamvu batari bari kuboneka. Batangira mutwibwira. Ariko genda papa haburi warampemukiye usigira iki cyana we. Uraho neza, amazina ni mama haburi. Nari mbakumbuye cyane abanyarwanda, niyo mpamvu muruzi twaje hano kugira ngo tubabwire twagize ikibazo tekinike mu mikorere, niyo mpamvu twagarutse bundi bushyashya kugira ngo tubasabe imbabazi rwose mwongere ngo dukunde bundi bushyashya. Erega nararembye nanita twagarutse. Dibaze wallahi sanze Mary yabonye ibice ahita tuyoba yamuraho neza ni habuji wanyu twagarutse nka timu twaje kubatana imisigo twaratinze. Izo njamari nayo bavide iyo wari boy extend ibisanzwe uri umuhanzi wanyu twari tumaze iminsi dukozeho gato ariko twagarutse nta birenze dukomezanye. Akazarikora abandi mushasha nje kwifatanya na team. Yego murakoze cyane kwibwira abanyarwanda munashyiraho n'utuntu mwagiyemo mukina mu mafilimi yanyu. Ese mwiteguye izihe ngamba ko mwari mumaze igihe mutari gukora, mugiye kubishyiramo izihe mbaraga kugira ngo mwongere gukurikiranwa nk'uko byari bisanzwe? Ubuse ninyo nagira mukorora reka ntacyo. Tuzanye ingamba nshyashya kuko twabonye hari byinshi twabonye, tuje gukora kuruta mbere. Buriya twakoraga noneho ni gake cyane, tuje gukora cyane kuruta sibyo abo so twari twarabatindanye ariko bitewe na filime zacu kuno bazikunze twagarukanye nyine ingamba zo kujya tubatamo agafilime bw'icyumweru. Turabizeza ko nta byirungu nka timu tugomba gushyira hamwe nta byirungu, abanyarwanda tukabashimira niyo tukabasho ariko igakomeza nyine tu Nyamukutana wangira ku rugamba nyamusimbukanye bakurikira mwana nyamugenda mu mbere akaba ari nyambuye cyo. Yuhu sabishanje mu hantu ngo ndihanganye nije mutabaza utabuka kwitaba mu province z'amanga yo amazina yitwa Boy X twagutse nk'ibisanzwe tuje kwata imizigo yatanje none ko twari buguye tuvuye ku Nyondo nibyo. Boy X we mufite n'abantu bagiye bakomeye. Murakoze cyane. None se iyi group yanyu ni ukwingana cyangwa se hari n'abandi nuko wenda ari mwe mwabashije kuboneka? Ya, hari n'abandi nuko batabashije kuboneka. Ako umuntu cyane yakuzajya baboneka. Okay, nizere ko abanyarwanda bagiye kwishimira ibihangano byanyu. Kwari timu yanyu nabonye mwazanyemo ngo n'umushyashya nagira ikintu nawe yibwira. Rega nje nanisimbiye nje banyita Akazarikora, akaba nanjye ndi mushyashya twaje gufatanya n'ino team tubagezaho amafilime meza y'Rwanda. Okay, sawa murakoze cyane. Hanyuma kugira ngo abanyarwanda bakomeza kubakurikirana barebe challenge noneho muzanye, ndagira ngo noneho mukore nk'akantu mubasetse babone ko muri tayari koko iri seri. ariko we munyibutse hari umuntu muri mwe wumva icyongereza Naba we ni ucaba je n'umukino w'ubwogeza nagiye ejo bundi cyo ndanda Ibeshya na serisi wayizi. nampasa cyongereza imeze. Do you know domestic animals? Subiza uze ko wizi icyongereza. Domestic animals. Yes. Can you give me 3 examples of domestic animals? Yes. Snake. Yes, frog. Is it correct? No. Examples dog nimwe mworoye iwanyu. Kaka. Nyumvira ikirishi. Imbwa se zirimo. Wabambwira. Nyumvira ikirishi. Snake. No. Snake is a weird animal. Yes? It's a weird animal. uzanye igifaransa kanu kawi ni arita Anita, example of domestic animal. tabia kutegeka Frog.
Yes. Muzakanazi mukawe yarita kana mpango. Kana mpango. Box, frog is it domestic animal? Okay, wana ako kantu cyakoze muranankumye cyane n'abanyarwanda nizere ko ibintu babigiye kubikurikirana bakabakurikirana. Ese mu bihangano byanyu mwari musanzwe mukora bari babaziho nta kintu kizahindukaho cyangwa muzahindura n'ibirango byabarangaga? Ibirango byo bizahinduka ariko ku mikorere ntabwo bizahinduka, tugomba kubatamo nk'ibisanzwe kandi filimi nziza mu gihe nyine kubabwira abanyarwanda se ibihangano aho bisanzwe bica wenda hari ababizi ariko hari n'abatabizi giye kubanyuramo mu make cya ababizi nyine niho bazakomeza kubirebera, ariko abantu batadukurikiraga cyangwa se batari bazi aho tunyuza ibihangano byacu nta bidanje ni ukunyakira kuri YouTube bagashyiramo Imbaraga TV ubundi tukajyana show. Okay. Rero nk'abantu bagiye kuzaza babakurikirana babasabu sinzi ukuntu mugiye kubyitwaramo, ubundi mwari mukunzwe cyane ariko mwari mumaze iminsi mwarazimye, mugerageze dore babaga usanga n'amakomenti sinzi mureba komenti bigeze no kubateraho ko mutagikora byagenze gute? Nyine sibwiraga kakabazo twabwika twebwe kari karabayemo tukabasa n'abantu babatujeho gato, ariko ntabwo twagiye burundu, turahari. Murakoze cyane, umwanya rero twari dufite n'uyu nguyu, ariko ubutaha nimugaruka ewana tuzumva na komenti z'abafana banyu bagenda babakurikirana. Murakoze cyane, urugendo ruhire, Imana ibamugisha, mwakoze kwitabira ubutumire bwacu n'abafana bahoraga babatubaza, ubwo tuzasubira ubutaha. Murakoze cyane. Shalom. Yes.